Rero reka ngushimire wowe wakoze subscribe hano ku Giti cy'Ubwenge, hano kuri EU Ubaka TV, Igiti cy'Ubwenge Kamerano TV. Oh, reka ngushimire wowe wagize buno butumwa ubwawe, ukibuka kubuhereza abandi bashaka urumuri, ukibuka kuba urumuri. Turi kuba umucyo, turi kuba umucyo. Kandi mu mategeko tugiye kumva uyu munsi harimo itegeko ryitwa irya sacrifice, ry'igitambo. Itegeko ry'igitambo rivuga ko igihe ushaka kurekura, igihe ushaka kubona umucyo, ugomba kurekura umubiri, ugomba kurekura umwijima. Ubwo niba ushaka umucyo, uratamba umwijima wawe urimo, ibintu byari bikuziritse, ibintu byakugumishaga hasi, ubirekure kugira ngo wowe uzamuke, sibyo? Reka ngushimire wowe wakoze subscribe. Reka ngushimire nawe ugiye gutega amatwi bino bintu we tugiye kubana hano, nabyo ni iby'agaciro. Nta mvuga ibintu nibwira, ntabwo byanshimisha, ntabwo byandyohera. Uwo nawe ni umusanzu kuba turi kumwe hano, sibyo? Tugiye kureba rero ikintu cyitwa isoko y'imbaraga. Mu cyigisho kizakurikiraho ubundi tuzabivuga, tubabwire ukuntu ubushobozi bw'isi, ubutunzi bw'isi bwihariwe n'abantu 16 mu isi ituwe na miliyari 8.5, hafi zigiye kuzaba 9, sibyo? Noneho turebe ibintu batubwira, niba batubwira ukuri se, batuyobora gute? Baratuyobora cyangwa baratuyobya? Baratuyobya, kuko baraturorongotensha bo, bikarangira batweretse ahantu tujya, baduha umurongo w'ahantu tujya. Rero ibyo byose tuzabimenya hano. Bavuga ko imbaraga zituruka hanze, zidaturuka hanze. Imbaraga abakongwe bavugaga ko zidaturuka hanze, ahubwo imbaraga ziba mu gicucu, mu gicucucucu cy'umutima. Niko abakongwe ba kera bavugaga, niko n'ubu bavuga, ni nako bazavuga. Abantu benshi barashakashaka imbaraga zo gutegeka abandi, ariko abanyembaraga nyakuri bashaka imbaraga zo kwitegeka bo ubwabo. Iyo umuntu ategetse umutima we, aba ategetse isi yose. Ubumenyi bw'abakongwe bwigisha ko imbaraga z'isi ziri mu bice bitatu. Ibice bitatu ni ibihe? Imbaraga z'ubwenge, mind of power, sibyo? Gutekereza no kubona kure, gutekereza no kubona kure. Imbaraga z'umutima, heart power, kumva no kubabarira. Imbaraga z'umwuka, spirit power, kumva Imana iri imbere yawe, sibyo? Iyo ibyo bitatu bihurijwe hamwe, umuntu ahinduka uwifite, ni ukuvuga utemera ubuzima kumutegeka, ahubwo akabuha umurongo. We aba ategeka ubuzima, sibyo? Ntabwo uba ujya aho ubuzima bukwerekeje, ahubwo ubuzima ubwereka aho bwerekeza, sibyo? Icyo aho hari mu gice cya mbere. Mu gice cya kabiri rero tugiye kureba amategeko 7 y'abanyembaraga, amategeko 7 y'abanyembaraga nyakuri, sibyo? Amategeko bahuriraho, ikintu bashingiraho kugira ngo babe abanyembaraga. Itegeko rya mbere, hari itegeko bita iry'ukuri, ukuri kwabo, law of truth. Abanyembaraga ntibabeshya, kuko ikinyoma gituma imbaraga zisandara. Uwubaho mu kuri ahora mu rumuri, sibyo? Abakongo bavugaga bati: "Ijambo ry'ukuri rirakomanga, ntirisaba", sibyo? Ntabwo risaba uruhushya, rirakomanga. Uko rero mu buzima bwawe, ntugakoreshe imbaraga zawe guhisha ukuri. Vuga iby'ukuri nubwo bigukomerera. Ukuri kurinda umutima, kuko ntikutinya gucya. Ntibutinya gucya. Iryo ni itegeko rya mbere, itegeko ry'ukuri, sibyo? Itegeko rya kabiri rero abanyembaraga bakoresha ni itegeko ry'ubumwe, law of oneness. Ubumenyi nyakuri bw'abanyembaraga buvuga ko nta kintu kiri hanze yawe kitari wowe. Iyo ubimenye, ntiwongera gutinya cyangwa kwanga abandi, kuko ubona Imana muri byose, sibyo? Ubona Imana muri byose. Ubonye isi nk'ibice azabaho mu ntambara, uwabonye isi nk'urwego rumwe azabaho mu mahoro. Singo ibintu nkeka biba byumvikana. Mu buzima bwawe ufatanye n'abandi, nturwanye, ntubarwanye. Menya ko nta banzi bawe, ari abigisha bakwereka aho ukeneye gukura. Abo bantu bakurwanya, abo bantu bakumanura, nabo ni abigisha, bakwereka aho ukeneye gukura, bakwereka aho ufite imbaraga nke zingo. Itegeko rya gatatu rero twakomeje, itegeko ry'ubushake, law of will. Imbaraga z'ukuri ziva mu bushake butanyeganyezwa. Uwiyemeje mu mutima we, isi yose iramufasha. Aho umutima ushaka, inzira iraboneka. Uko niko Abakongwe bavugaga, niko bavuga, niko bazavuga. Mu buzima bwawe rero tuba turi gutanga inama: tangira ibintu utinya, gerageza. Imbaraga ntiziza mu gutegereza, ahubwo imbaraga ziza mu gukora. Twihuse, itegeko rya kane, itegeko ry'igitambo, law of sacrifice. Twabivuze mu ncamake turi gutangira icyigisho. Nta mbaraga itagira igitambo. Buri kintu cy'agaciro gisaba kwiyambura ibindi. Abakongwe baravugaga ngo uwanga guheba igicucu ntabona urumuri. Muri kubyumva? Uwanga guheba igicucu ntabona urumuri. Niba ushaka gucuruza iby'umucuri, uwanga guheba urumuri ntabona igicucu. Abantu bagenda mu mucuri twarababwiye bari muri ya mana ya matrice. Mu buzima bwawe rero tanga n'inama: iyo ushaka gukura, ugomba kurekura ibyo bikuziritse hasi. Igitambo si ikintu ubura, ahubwo ni urufunguzo rwo gufungura indi nzira. Igitambo kirahari, igitambo uragifite. Niba ushaka kurekura umucyo se ntufite umwe? Niba ushaka kubona urumuri ntufite umwijima? Urekure, aba aricyo gitambo, kigende. Itegeko rya gatanu, itegeko ry'amahoro, law of stillness. Amahoro niyo ntangiriro y'imbaraga. Watuje yumva ijwi ry'Imana imbere muri we. Imbaraga z'Imana ntizituruka mu rusaku, ahubwo zituruka mu guceceka. Hari icyigisho twabibabwiyemo. Mu buzima bwawe menya gutuza imbere y'imiraba y'ubuzima, sibyo? Ntukomeze uhagarike ibitekerezo byose, ureke umutima uvuge mu mahoro. Itegeko rya gatandatu, twe ntabwo duhagarara, itegeko ry'ubwitonzi n'umutekano, law of balance. Itegeko ry'uburinganire iri ngiri. Imbaraga z'ukuri ziva mu guhuza ibice byombi: urumuri n'ijime, urumuri n'umwijima, ibyiza n'ibibi. Uwanga ijime cyangwa uwanga umwijima ntabwo arizi, urimenyera arirenga. Urimenyera arirenga. Mu buzima bwawe emeza ko ibyo ubona nk'ibibi ari isomo. Shyira umutima wawe mu rugero, ntugahugire mu kintu kimwe gusa, sibyo? Birasobanutse. Itegeko rya karindwi, itegeko ry'ubugingo, law of spirit alignment. Iyo umutima, ubwenge n'umwuka bihuje, umuntu aba umwana w'Imana koko. Nta kintu kimunanira, kuko akorera ku murongo umwe n'imbaraga y'isoko. Umuntu wiyunze ku Mana, amagambo ye aba amategeko. Mu buzima bwawe shyira intego zawe mu murongo n'umutima wawe, ukoresha imbaraga mu rukundo, si mu gushaka gutsinda abandi, sibyo? Ibi ni ibice birindwi biri imbere, isoko y'imbaraga n'amategeko arindwi y'abanyembaraga, sibyo? Ndakeka birasobanutse. Mureke Imana iduhane umugisha binyuze mu mwana wayo Yesu, nzira y'ukuri. Murakoze. Reka dusubire.